tena epi aran makura hari dafite ivumbi ase abafite ivumbi na meza ati ari aho ngaho nyanyagiye awaya atari ivumbi ahubwo ntekeza ko ari ivumbi ariyo yaba akubite gukana imodoka inyuze mu mukungu gwasiga ivumbi ryinshi ari ivumbi ryo yenyewe atari ivumbi rero macho ku 19 zaba ariko hajemo icyo bita ikigongwe wa mugana w'abarundi ikigongwe kikiza hajemo ikigongwe pe ubundi mu bigaragara reality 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 kamwereke amavu ntazakina kuri 11 ku 10 no kuri 15 ani ku 11 kuri 11 11 na 15 15 si bene turi kwitakiza ingahe itariki ebyiri amavu ageze ku itariki ebyiri ari muri kampo none uwo mukino wa 19 amavu azakina ryari itike kwiza ikipe kwizaba iri hano umuntu umwe yaravuze ngo ndaje ndaje national munyanyagira burumwe umwe mu nzove undi undi icyoro umurundi yararimye ngo ndaje ndagutakambira nakamba nsabe kigongwe Rayon Sports yatakanje atubu bukene ariko none se itabu mazwe niri ya match bwamarwa niki urumva match ziri kure za championa kuko nicyo kirarane ariko kuba kuva ubu ngubu kugera ku 15 Nta match z'ama champion. Ako aho ku Rwanda sibwo Rwanda rufata lokale ya Tatad. Oya rurakabyo. Niyo mpamvu champion yacu bori itinda abakinyi forme umukinyi yajyanye muri Trevet National kagaruka zararangiye kubera ko udahamagawe. Aragenda kihwekera. Urwego rwinshi. Havuze nzagwa ndibuka sefu ni mugoroba byo barewe kumuvugaho bagenzi bacu bo kugishushu. Mbega kitambi. Abonye wa bita kitambi none se utitayeho ese yingi ubuyibona iyo ruvuma haru umushaka kuutera se byo byiye iyo ni ya mbere akiza fitness yaraje ruvumba arabireka iyo ni ya mbere akiza nta no se haru uteraga kumuru oya ntawe yare bwa utere turi guselebora ntawe yare bwa utere pe kitambi abaye kitambi we yawe nyanzi Olivier Safe. Ubwo kuri Sefo nabonaga bamuvuga. Aya ariko Sefo cyambere cyugomba kumenya ko ari bad boy. Ngo amajipo ni menshi. Umusemburo ni mwinshi. Ariko ibyo ngibyo iyo babivuga bikajyana na resulta. Ni ukumukebura. Sibyo? Sefo nta umwanga. Ni cyambere. Wo yigeze kwivugira kuri Radio DC ngo yanga abantu bamukritika negatively. Abantu bamuvuga negatively. Kama na roho. Umuntu uramuka none afite kuguterera amatwe oya kuramuka ntibigihari rero uko kuramuka reka duhere kuri match ya gasunya mahoro yasimbuwe na Roje sivyo ku gisenyi nabwo arasimbuwe mu gice cya mbere mwana w'ikipe Sefu asimbuwe mu gice cya mbere nahubwiraga ko afite 40 niwe wanzekaga rwose ngo mbere y'intambara mbere ya genocide yakora abatutsi mu mwaka w'igihumbi 1994 Sefu yari ariho Tribuka kushuka kangahe 33 dusatire 33 niwe ngo se Sefu urumva 33 nakubwiraga nari we nabwiraga atarengeje ariko ukarenza imyaka 33 muri champion atangiye gukinamo byibura nk'umuporo ku myaka 22 cyangwa se ni bad boy ukiri bad boy utaramenye umupira nyarugenge ukutegurwa nuko ukinwa ariko rero ubu no umukinyi giye mfatira y'ikitegererezo Mackenzie atangiye gukina mu Rwanda zawe n'umunani ubu nakiwukina ntari mu myaka ntabakubye kabiri ntababyaye fitness n'agasatsi nakikanyurusha makorosi ye arindwa mubi wari bwabone agira inda n'umunsi n'umwe yiyitaho bube mu buzima bwiza bwo mu bukinyi mu buzima bubi arabizi ko akazi ka buri munsi kiwe n'ugukina ariko se Sefu nutangira kujya muri ntuze nyinshi cyane harya nizo zituma indi byimba ngira misemburo n'ukuri iriya nda wa mugani w'akazi ngo kereva ni nk'iy'abacuruzi nk'abacuruzi pe noneho kugenda no mu kibuga byaranze Sefu rero umuntu amuvuze gutya arakara agenda abizi Sefu njye ni inshuti yanjye ararakara pe Sefu ni inshuti yanjye umwana we rwose avuga ati utugamo wivugisha ndatureba ariko se watureba Sefu kamana rero mujye mumureka abana tumureke uzamushyira iwawe simupe ejo bundi siwe manager wiwe nyari manager niwe umushakira karyo niwe asabye rero yitakambira yisaba ikigongo ati mumbabare mumpere Sefu
amasezerano artiste mwa kumwe nta kipe afite Kiyovu Sports yari mutayinje se yari amutubye sefu cyambere cyo namubwira no nta muntu umukunda kurushwa yikunda nta wabaho nta n'undi wese mureke no kumugirira impuhe kurushwa zigirira twe turamuhomba dushobora kuba tudakunza ariko dutanga ibyo dukunda ibyo kutanga mu ikipe y'igihugu niba tikunze ngo nabwiye ngo sefu ne numero 6 ya mbere mu Rwanda mujye ameze neza ntukambwire Jihad niba tikunze sefu na roho niba ari sefu na roho se kamba na roho ategetswe rero n'ukuri kwa mungu ategetswe unzakubuze kwisindira biri mu nshingano zawe mwese ninsinde nka kubana nimbwa wa mugani w'abantu bizakungura iki kandi wagakwiye kenshi uri kwirera nyine kugira ngo ube umuntu w'imwe ariko bundi burakambwire bavuga ngo umugenzi wawe mukebure gukebura keretseho nujya mu mitwe y'abantu nujya mu mitwe y'abantu no mu madiction atandukanye ijambo gukeburuka ntabwo yakebuwe se ntabwo yakebuwe arize gutaha umuntu ajya kwirizaho umuntu igiti oya gukebura se si uguhozaho bajya bavuga ngo iki ni uguhozaho erega nta musaza ubura mukuru we uko yabashaje kose haramuruta bamubwire sefu turacyamukeneye kuko twebwe niba twemera ko Haruna Niyonzima n'ubu ngubu kuva mu kibuga ari intambara ntagarase araseza n'ubu wagize ikipe imwe ngoza nka vizio nagenda akayiterera kerutsiko aramenye sefu ku myaka 30 ninga uracyari mutoto hani Kigali tuba tuvuga ko gifite akazoza kazoza karahari wakina muri standard naba Jihad barakina kandi naba imbere yawe rero sefu ihangane rwose ukora imyitozo ku gihe injya nkeya inzoga nkeya kuko wa mugani wa Bobo niwe wa mbere ugomba kwikunda kurusha uko twe tugukunda umupira ni ukunanira bizatubabaza nk'abakunzi b'umupira w'amaguru tuzaba tuguhombyemo nk'umukinnyi ukomeye w'ikipe y'igihugu national utanga spectacle ku makipe yagiye akinira burya muri APR yavuyemo ariko ari nomero ya mbere vunana yavuyemo muri Rayon Sports ni nimero ya mbere muri Kiyovu Sports yari na captain hari ni ikipe akinye ni se police ni as Kigali ni police gutyo amakipe arazengurutse ariko hose nyine ubona ko agenda avamo ku mahere APR yaramusezeranye nkirukanye Kiyovu Sports yaramwirukanye yasesha amasezerano Rayon Sports baravuga ko icyo kunywa ari cyo kunywa kandi nago nanze ko icyo kwagenda nabivuze navuga ngo umukinyi ku giti cye ubuzima bwe bwite ntago bigiye babunde byo ubuzima bugenda neza ariko iyo cyakurushije imbaraga gwe nanjye ndemutse kindushije imbaraga icyo kunywa hano banyirukana mbeke se hano banyirukana jewe nje nasinze ku kazi mu minsi y'akazi nkasinda no muri weekend nabwo nubwo mba mfite akazi wenda iyo hari nk'amazi nubwo uri muri hango uragakora oya na oya buri akamubwire niba hari ikintu Sovie yanga nabi arakubone wasinze ariko umutegeranye kumva ifuke yonyine yanga umufuke inzoga pe nta nubwo ari wenyine nyine yakubwiye ngo kumva inzoga utazi nyweye ukazumva ku wundi cyagiye yaranyirengeje ariko kumbwira uti wowe ntabwo wambwiye ko aziretse aha hari nundi yakubwiye urampira ikirumbwira karige none kandi ngo ntukabije kandi yese amenye ukuri n'ese cyagiye yarinde n'ese ari njewe kuruja urumugome wenda ibyo tubivaneho ariko ubwo bo nawe rero nakubonye wambonye ara boss ravuga ati genda ndumvise umuntu w'umuri nzoga mwiri ndamushakisha ingufu nkureje ati neje dose ubwo genda jya gutonga nawe nkavuga ngo ntabwo njye n'ukuri kwa mungu narabiretse ariko nawe finito yari gusanga ari ndese gihore ibyo ntumuzi urumva jyewe ntabwo ngwe inzoga ubyo kugwe waranungwe cyane ntabwo inzoga kuzinywa mvuga ni ukuvuga mu ntabwo ubyumva nkoresha ikindi kimwe nkugurira iki nkugurira inzoga mpereza amafaranga nkugurira inzoga n'abantu bavuga ngo nkuhaye inka kamama makwaca nkugurira inzoga n'umuntu avuga ngo nguhaye inka kamama makwaca mama amafaranga uyita inzoga nyakoresha ibindi ego shaje jide rwose utabwe inzoga hanyuma rero twikomereze mu by'ukuri sefu yagakwiye kuba ari umuntu wikunda kurushwa twe tumukunda kandi ubundi niko bimeze ariko kumuhitura nabyo nkeka ko atabigeraho ikibazo oya ahita yumva mwarengereye ariko urebye nko kwiriya ndaye rwose imeze nk'iy'abacuruzi wa mugani ntabwo byagakwiye gusa yisubireho kugira ngo azagere ku itariki 19 yacyara 19 ubwo se azahangana itariki 19 azahangana na Tadeo uhamagaye mu ikipe y'igihugu y'Abaganda
congratulations kuri Tadehurwa barebye aravuga ati umukino wakinye kuri Azamu imikino yombi yakinye kuri Pyramide uyu mukinyi ntago twabatwaribeshye imemerera kuhitaza muri Uganda Cranes bakarisa Milton bakumva uko wabaye ati ntabwo twabatwaribeshye tukamukecuza tukamusajisha imburagihe ariko ubundi muri Afrika ko nabonye ukinda kumugana na Afrika ntago akora imyaka cyetse wende uvuye burayi nibwo yageze muri 33 batangira ako Tade yabagaragaje improvement ubushize ntago yigeze ahamagarwa na rimwe ende muri APR Tade wo ubwo gena nzi kabagandi bamwihoreye kuko ndumva akigera muri APR nibwo ahamagawe avuye muri Djibouti ahamagarwa nabwo biraho ngaho nyuma undi muntu waheruka guhamagarwa mu ikipe y'abagande ari mu Rwanda ni mu Rejo Ojer none Tade abagande bavuze bati nyabuneka izi performances zawe ntago twazipfusha ubusa cyangwa tuzenga hagati mu kibuga uri kuryana Tade wo yashimye APR abiga ko yamushubije ku rwego rwiza ayongera gushimira n'ikipe y'igihugu ubu ngubu noneho biraba bisaho basigaraga inyarugenge ariko Tade turifuza ko nabandi bagende ubwo baba bangahe ni Mamadusi ni Tade wo na Pavili kose bunde kwa nkwabura ntuzi bamuhamagaye nde ayo muri channel ariko bazamuhamagara Seydou Daouda ramunyaga nazo umupira mwishi roza ariko se ku rugero rwande ari cimondi ramputeyo uzongere ubone wana muhamagara muyabare reserve ngo ari kumwe nawe muri kane ako kanya gahita ahumanuka kurya tonye no guhamagarwa ayo ntago bikora hanyuma ubwo itariki 19 ni itariki ivuze iki ku mufana rero ni tariki ivuze ifite ikivuze kumufana twongera kureba niba stade amahoro jabo ndi Rwanda shimye imana nayo kuyuzuza byaranze nakubwiye gwe niwe nabibwiye nabwiye ngo iyi stade amahoro itarujwe n'ikipe y'igihugu amavubi abantu binjira ubuntu ariko nanone attention nimvuga ngo kwinjira ubuntu abantu babimenye bamenye ko yinjira ubuntu ryari babitera mu gitondo ariko yarayujuje inde irahira irahira cyo n'ikindi kirana ikindi gikorwa I'm going to go to the house. Tage dukora ya match ntabwo ari neza harimo ibihano yewe ndeba nkabona ibara ry'umuhondo mu bafana umuhoro mu mahoro kabone ry'ubururu mita no kwari nebe zitica umuhoro mu mahoro stade mu mahoro sijyamo 45,700 harimo 43 harimo 45,200 haburaho nka 400 harimo 43 bon urumva ibyo ntari byo twagiye ino stade mahoro ku itariki 19 ahita kimara nzara gasenyi n'ugiye yumva noneho abantu cyane bamara hi impungenge utazishyura kuri Rayon Sport tolerance ni zero utazishyura uzambabarire byita ngo zero tolerance uzambabarire ushyire mamega muri telefone yawe kipe si ya leta uzashyire mamega muri telefone yawe utegereze Jidosi na Bobo ku rwanda Saba Sport bitari bihanishijwe tubikugezeho bitari ibyo n'ubudafite mamega noti yawe ya bitanu ni ya bitatu ndavuga udafite amega umva atazishyura na match twebwe ntabwo turi bya nyamakuru biheze inkoni ngo turivuga gusa uzafate radio yawe ushyire kuri radio rwanda uyumvire rugango match rugangura zari kuyogeza gatanu kuri gatanu naho umupira Rayon Sport bipfuka amafaranga uvuga kutazatanga niyirambirijeho ibyo bitatu bitse yamaze kubibariza niba bigezeho muhereka bavuga ngo abafana muze kugisenye baramutenguye ariko mwishyura amafaranga ariko nimwibagirwe nawe kuza kuduha baraye bahaye haje n'abanyamufumbatisha tubiri baraye bahaye amafaranga nta mihere aba ekira nta mihere baraye bahaye ubwo rero abareyo se baza bakira harya ni match zaba ikomeye mu buryo bwo mu kibuga kimara nzara kubera ko ya PR basa nkaho bavuga ngo batinya ku munsi wa mbere yivuyemo ubu rero kuvuga ati birashoboka none ko dushobora gucyura amafaranga natatu tukatwara ariko mwabakizwa n'iki wabakizwa ni iki nari nk'igi stade cyuzuye babonye akanyenyeri batsinza pe kugeza saa sita z'umugoroba hari remera nta waba uri guhumeka iyi match bizasaba CDS kuyitegurira kuko nabonye yavuze ngo ndayitsinda ari we abakinnyi baza bisize insenda ushize se kata itsinze kuri ntabwo yari yateguye ntabwo yari yatangaje kuri Pyramide atangaje yaranditse avuga ngo ubutwari buranga
hanyuma kuko kora azamara ijana ku ijana na cumi ku ijana. Uribuka ko yari yatangaje kuri azamara avuga ati iyi match ni a must win game ijana na cumi ku ijana. Byahise bibi Piramide si yavuga nka 90% ku ijana. Piramide yaravuze ati bana banjye ndabatumye ati muri intare bisanzwe. Ntabwo yigeze avuga ngo ureka urabeshya kosora iyo mvugo muri intare bisanzwe se none se abantu n'abagabo nabonye akavido bakora APR rya mu misiri intare ubona zavumbitse zihuta zifite umugigi mu kugaruka mbona intare intuze imboga imaze gukubita igendesha utu tw'inyuma dore uko yagiye mu misiri dore uko itashye ariko iyi match ya APR na Rayon Sport abari umwebwe n'aba APR mushaka kuri match nimanze mutanga amafaranga kuko Rayon Sport namwe aba APR ndabizi muyikunda iri muri forme kuko namwe nabatyanze mutanga amafaranga muri match Rayon Sport yo motive mu byugoze Rayon Sport ndabizi ushobora nko gutangaza ibiciro mbere y'icyumweru kubera amafaranga kubera inyota ifite harya kubikuza buriya kubikuza ari ntibyemewe kubikuza he iyo bari kwishyura guriya ntabwo yemeye kuvuga ngo amaze kugira amana na match itararangira ngo uhite ubanza ukurema yawe gute ureka nkwereke batangaje kugura amatike ku wa mbere match ku wa gatandatu ariko muri iyo minsi abantu bari kugura ntabwo wakuramo ukuramo gute muri abo baguze Rayon Sport ntabwo wakuramo amafaranga uyafata icyarimwe fata imbumbe ku wa mbere ubushonje ariko uyishyuwe ushonje uyishyuwe Rayon Sport rero akanyeri kazobora gashobora kuzaniha ariko kakaniho apiga avuga ati turakanihishije nimuzana atatu ukape ntabwo nemera ariko ape niwo mukino wa kabiri zabigiye gukina amata akaba bya amavuta rero hari Rayon Sport yitimbuye ariko nanone bikaba bisubiye irudubi mu baperi kuri aperi no, no. Mutsinzwe na rero no, no, na nakije kaboneka no, natwe none twigize abavugizi sinzi aho twakwerekeza muramenye ahubwo mbaza ngo uri gushaka guhiye ikipe itsinda none abawe nuko ndakumbwira ngo inda nimbi amaco y'inda ni mabi ko ngo urashaka APR itsinda ibyo ndabivuze urambaje ngo mbaza ngo urashaka ko ari ingaho yimbi ndashaka ko Rayon Sport itsinda ariko aho ni ku muntu ariko nahita ngirira impuhwe impuhwe ubuyobozi bwa APR uvuga ngo nkahita ngira impuhwe amafaranga amaze iminsi ndi kugotomera yande Sizo mufite nizi. Zije zite. Jewe. Kwite ko wifuza ka pere tsindwa izo mpwe zije gute. Nubundi fuza zivuye ku pe. Nta kintu cyatuma nyifuriza gutsina nge. Ariko urumva ubuyobozi buriho n'ukuntu buri gucanwaho umuriro na ndabafana n'ibitangaza makuru. Nabo bafite aba backing mbabarira cyane. Ubwo se ugira ngo aba bataka aba bacana umuriro. Naba bavugira. Abenshi nabahe. Ari ubwishi byo byihorera. Eh. Abafite influence ni nabahe wowe uraza ukavuga ki ikipe ya APR ishobora kuba yaguze abakinnyi amamiliyoni badahenze badakaze ukarebwa wenda n'ibihumbi bitanu bikaba ari byo bibyumva ariko ndakaza agafata nk'ibihumbi cumi na bitanu miliyoni imwe akayumvisha uburyo cya APR ikomeye hanyuma twe icyo dukora tubirebera mu kibuga abari basigaye ubwo rero APR FC Rayon Sport nitimbura APR FC mu gihe gito kitari kinini ariko kitari na gitoya cyane maze nyirewe nibwo APR FC ikeneye perezida uri flexible ari shari uri karume nka CDS uwo akaba ari nde rero kuko rishari hari ukuntu ari flexible sibyo kurenza CDS ariko nta gitsura ariko araregeza cyane kitabaye abanyamakuru n'abandi bose basigaye ejo wahoze umbariro gaba antabiganiro fujo inde bose nari nzi ko ari abane yo ndibyo kangira uzi ruramutwaye murera we ye ubu none asigaye aririmba iyihe hari akavido nifitiye Lorenzo ari kumuririmbisha nafite ra ngo uzi ruramutwaye umwana utazi koga murera we ngo igeze se amakuru cumi n'icyenda ngo urabe wayiteretsemo yiye aya APR ndabareba twaza kwere izo ni njya muri kuvuga kwere abyo ntagarije niyo kujya mu matsinda ndakabuze kwere kwere ubwo rero bafana ba Rayo turabakundaga fana APR namwe turabakundaga
mwese turabakunda. Naburwa gasaba mwese turabakunda, mukomeze kugira ibyiza cyane mu muharanira mu byukuri kubaka. Kubaka nicyo kiba ari ikingenzi. Bwa ya gati iki kiganiro kirubaka. Ngeta nagamakara. Iki kiganiro kirubaka. Ukumva imyubakire. Ukagihera mu muzuko akigiza mu musozo bose iki kiganiro cyubake ko numva ari cyo gusenya gusa. Ariko muri introduction ati iki kiganiro ni cyubaka. Imyubakire yose. So natwe rero tujye duharanira kubaka mu byukuri nta twagira urwango ni twagira ibintu bya munyangire ni twagira ibintu byo cyubuheza ngo nibyo byo gusebanya. Sure. Iki kiba cyadufasha kubaka football yacu twifuza ngayo nguko rero. Mukomeze kugira ibihe byiza cyane ni Bob 24 na Jidos. Dushime cyane na Kenzi. Ubwo dukomeze kubifuriza ibihe byiza cyane. Yuzemo byiza byose mwifuza. Mugire umunsi mwiza.